abakomeje kudukurikira uyu munsi nk'uko bisanzwe twagarutse cyane ku kiganiro tugiye kujyana n'umutumirwa wacu yatanya twibwira. Murakoze. Nitwa Pastor Rusine Yoshua. Nkaba ndi umupastor wigenga nk'uko nkunze kubivuga. Ubundi nkaba ndi umukozi wa kaminuza ya Gitwe. Mu buryo bundi busanzwe ndi n'umunyeshuri muri universite yo muri Philippines aho nkorera PhD. Kandi iyo habonetse umwanya nanone nkakora n'umurimo w'Imana, ariko ndashaka kuvuga ubutumwa bwiza bumenyesha abatarabumenya cyangwa se nongera no kubuganira n'abamumenye mbere. Urakoze cyane. Uyu ni Pastor Rusine, akaba umupasitoro avuga ko yigenga, nabyo turi bugarukeho. Ni umwe mu bapasiteri muri minsi bamaze kumenyekana cyane mu itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi, ahanini bitewe n'ibyagiye bivugwa bigarukaho na benshi, gushyingira Butera Knowless na Clement, ngaho hari n'ubundi bukwe yahise gushyingira, byose turabigarukaho. Pastor, washyingiye Butera Knowless na Clement, ese ubu bite wigeze basura ko bibarutse umwana? Umwanya wari mukeya nko nakubwiye, ndakora ndiga, nkabwiriza ubutumwa bwiza, nabo kandi nuko muri iki gihe abantu basurana kuri telefone, bagasurana kuri za WhatsApp, bagasurana mu buryo butandukanye. Amakuru y'abantu nka Knowless ngira ngo ni abantu bazwi cyane, n'umugabo we amakuru yabo ngira ngo nawe urayazi, n'abandi bose baba bayazi kuko ni abantu bazwi cyane. Nkumva rero baraho bameze neza nkuko nawe usanzwe ubizi. Pastor, uyu munsi turakwegereye kugira ngo utuganirize. Hari ubutumwa burimo gucicikana hirya no hino, cyane cyane mu binyamakuru, bavuga ko ari we washyingiye Umutare Gaby. Ese niwe koko? Wenda hari bikeneye ubusobanuro, kuko yewe wundi sinshingira, ntabwo nshingira. Bushize mubwo bukwe bundi wavugaga bwa Knowless na Clement, nigeze mbwira abanyamakuru nk'uko mbajije, mbabwira ko giye ntashingira. Hanyuma rero banyandikira nabi, baravuga ngo bo barishingiye, ariko ntabwo ari cyo nashaka kuvuga. Ahubwo nashaka kuvuga yuko burya ntabwo pastor ashingira, ahubwo Imana niyo ishingira. Nta pastor ushingira, ahubwo abapasitoro cyangwa se abapadiri n'abandi banyamadini cyangwa se n'abandi nkanjye bigenga, icyo dukora ni ukujya kwizihiza amasezerano abantu bagiranye. Ntabwo umunsi abantu baza ku rusengero kureba pasitoro, ntabwo ariho baba basezeranye, ahubwo bahamagara inshuti, bagahamagara abavandimwe, bagatumiza pasitoro kugira ngo babwire abantu amasezerano bagiranye kera, amasezerano aba yarabaye mbere. Icyo gihe rero bagiranaga amasezerano, Imana iba yari ihari ikabashyingira. Ni icyo gihe jewe nita ko abantu bashyingiye. Niyo mpamvu rero ngira ngo wenda ikibazo warumbajije ntaza kukibagirwa. Ni jewe wijihije amasezerano Gaby na Joyce bagiranye, bayageza ku batumirwa muri rusange, ariko si jewe wabashyingiye kuko sibwo bwa mbere bari bagiranye amasezerano. Ahubwo hari igihe nta wundi muntu uhari, uriya musore Gaby ndetse n'uriya mukobwa Joyce bagiranye amasezerano, kandi icyo gihe Imana yari iri hagati yabo, maze irabakomeza, ikomeza amasezerano yabo kugeza ubwo noneho bayashyize ahabona, natwe tugira amahirwe yo kuyishimira. Uratubwiye uti ni njye wafashije cyangwa se ubukoresheje imvugo kugira gute? Nukwizihiza amasezerano. Hari ijambo ry'igifaransa ryakumvikana neza, celebration, icyongereza cyangwa se celebration mu gifaransa. Uti ni njye wafashije Gaby n'umufasha we kugeza ubu kugira ngo baselebre, ariko isezerano baregeranye. Pastor, ibi ngibi wadukura mu rujijo. Iyo bavuze ngo abantu bagiye gusezerana ku rusengero, gusezerana ni ukuvuga ngo mu by'ukuri haba harimo amakosa, niyo mvugo ikoreshwa mu Kinyarwanda, no ku butumire za invitation niko biba byanditswe, haba hari ikosa abantu guhera no munsi batangiye bakabireka. Harimo ikosa kuko nawe warasezeranye. None se wowe kubizi amasezerano wayagiranye n'umugore wawe uwo munsi, cyangwa hari ikindi gihe mbere mwahuye murumvikana muranasezerana, uravuga uti nzakubera umugabo, nawe uravuga ati nzakubera umugore. Hari igihe biba byarabaye, ntabwo ari ibintu biba bibaye uwo munsi. Icyo gihe rero nicyo gihe mfataho nk'ingenzi, kuko buriya hari n'ikindi wenda kijyana nacyo, abantu bajya bica amasezerano, bakavuga ngo ubwo tutagiye kwa pasitoro
cyangwa ngo ubwo tutagiye ku murenge ngo reka twice amasezerano noneho bakibagirwa ko hari nabo bana bagasazana kandi batagiye kwa pastor ya batarigeze bajyayo impamvu ni ihe nuko igihe basezerana Imana yo yari ihari kuko ni Imana ibera hose icyarimwe, ni Imana ibana n'abantu, niyibahuza, niyo yabaremye, niyibitaho. Ngira ngo rero mu by'ukuri dutwara umwanya w'Imana, dushaka kwiba umwanya w'Imana ngo tuwugire uwacu. Ariko urebe muri Bibiliya, genda ujye muri Bibiliya undebere yuko hari ubukwe na bumwe buvugwa muri Bibiliya bwasezeranijwe na pastor. Ubundi abakirisitu, niba turi abakirisitu tuyoborwa na Bibiliya. None se hari ubukwe na bumwe uhereye ku bwa Adamu na Eva ukagenda ukagera yewe no kubwikana kigarirahe? Hari aho bavuga mu pastor, hari ahantu se bavuga mu rusengero. Ibyo rero ni ibintu abantu bagira Imana ihora ihari, niyishingira, niyihuza abantu, niyibarema, niyibitaho, niyibarinda, ni nayo ikomeza umubano wabo. Numva rero mu by'ukuri twebwe icyo dukora ngo nabikubwiye ni ukugira ngo twizihize amasezerano abantu baba baragiranye kera tudahari, ariko kubwo muco, kubwo kwishimira abandi, igihe kikagera bya bindi bavuganye ari babiri bakifuza noneho kubibwira ababyeyi, bakifuza kubibwira umuryango, noneho natwe bakaduhamagara kugira ngo tuze gukora iyo celebration. Pastor, hano nk'uko tubikesha itangazo cyangwa se ibaruwa yandikiwe ikinyamakuru kimwe cyo mu Rwanda, hano bavuze ko ushobora kuba warashingiye bari abantu bitemewe n'amategeko cyangwa se n'amabwiriza y'itorero ry'Abadiventiste munsi wa karindwi, kuko baravuga ko wabashingiye ku giti cyawe. Ese Pastor, ko bavuga ko wiyitira itorero, ibyo bintu nibiki? ngira ngo icyo kibazo ni ikibazo ntagombye kuba mbazwa, kuko ntabwo umunyamakuru cyangwa se wakakibajwe, kuko hano mwibaro tubona abandi iki kinyamakuru bavuze ko gushingira Gaby na Joyce wabikoze ku giti cyawe, ahubwo utabikoze ku rwego rw'itorero. Urakoze cyane. Ahubwo iyo bimbaza utyo, ntabwo mu by'ukuri nigeze mbikora mu rwego rw'itorero, kuko jewe ntabwo ndi umukozi w'iryo torero. Ahubwo nari ngize ngo urashaka kuvuga yuko naba nararyitiriye, kuko jewe sinshobora kwiyitirira itorero. Yemwe sinaryita itorero jewe. Ubundi buri itorero Bibiliya ivuga ni itorero rya Kristo, ntabwo ari idini. Ariko mu mategeko cyangwa se kuva kera bizwi ko ari itorero ry'Abadiventiste munsi wa karindwi mu Rwanda. Nuko babivuga niko mvuga, iryo sinshobora kuryiyitirira. Yewe itorero niyitirira ni irya Kristo, ni itorero rya Kristo. Ntabwo itorero rya Kristo rero ari idini. Biratandukanye. Ngira ngo urabizi ko mu mategeko y'u Rwanda cyangwa y'ikindi gihugu ntaho banditse itorero rya Kristo, ahubwo itorero rya Kristo ni riri hejuru yayo ngayo. Kuko ni itorero ry'Imana, ni itorero ry'umunini, abantu b'Imana bahurira mu Mana n'ubundi, ntabwo bahurira mu idini. Ntabwo rero nari kwiyitirira itorero ry'Abadiventiste, kuko jewe nasezeye mu iryo torero. Uragize uti narasezeye. Gusezera ubwo byatewe n'iki? Niba atari ibanga kugira n'abaduzgukiye bamenye bati impamvu wa mupasitoro yavuye kuba ari umupasitoro w'itorero akajya kwigenga, byatewe n'iki ngiki? Urakoze cyane. Icyo ni ikibazo cyoroshye gusubiza, kuko kijyanye n'ubundi n'ubukwe nk'ubu ngubu. Kimwe mu bintu by'ingenzi byatumye nsezera mu itorero ry'Abadiventiste nuko iri torero mu buyobozi bwaryo harangwamo cyane ivangura. Ikintu cy'ivangura rero ni ikintu nanga, ni ikintu mu Banyarwanda twari dukwiriye kuba tunanga twese. Cyatugezeho ingaruka nini, ababyeyi bacu, abavandimwe bacu. Mukiraho gato, iyo uzanye werekanye ivangura, ni ikintu gikomeye cyane mu gihugu cyacu. Ntabwo igihugu cyacu amategeko kigenderaho ntabwo cyemera umuntu wese kuvangura. Ni ivangura rishingiye ku moko, ni ivangura rishingiye kuki? Ngira ngo abarikora nibo babazwa icyo barishingiraho. Ariko jewe icyo ndaguha ingero, tuvuge nk'ubukwe, duhereye ku icyo wavugaga cy'ubukwe. Niba ubukwe bumwe babushingira, ngira ngo ruri usoma urwo Rwanda, ubwo ni ivangura rishingiye ku bukwe. Ubwo ni urugero rumwe nkurikije icyo twariho tuvuga. Niba umusore n'inkumi umwe babashingira, abandi bakabangira, wambwira ko babashingiye kuki? Ntabwo ngiye nkizi, nibo babasha kugisobanura. Ariko nk'ubukwe, nk'uyu wanditse uru rwandiko yadusoneye Onesphore, yagiraga ati Abadiventiste twebwe ntabwo tubasha gushyingira ubukwe hanze y'urusengero. Urwandiko yanditse avuga yuko itorero ry'Abadiventiste ryo rishingirira ngo abantu mu rusengero gusa. Ntabwo ari ukuri.
ariko nibyo niko bizwi ahantu hose kuko abantu bajya mu rusengero bagayashyingirwa. Hari ubundi bukwe se wigeze ubona gushyingirirwa nk'aho washyingira abantu muri jaride? Ndaguhingira ubukwe bw'umukobwa wa pasitoro Byiringiro bwashyingiriwe he? Sironi umuyobozi w'itorero ry'Abadiventiste mu Rwanda, umukobwa we ntabwo ubukwe bwe bwabereye mu rusengero. Niba ushaka kubikurikira uzabikurikira ubibaze, uzasanga yuko butabereye mu rusengero. Hagana ikabuga hari ngira ngo ni kuri Bambino, harya hasi hari akabari kahaba, hari jaride nini, ndumva ariho ubukwe bwe bwabereye. Gese nabutashye ariko ababutashye ndumva ariho babutashye. Kugira ngo rero yadusoneye watashye ubwo bukwe yiyibagize yuko n'ubundi bukwe buhabera, ni ingero nyinshi naguha. Hari ubundi bukwe giyewe natashye bw'Abadiventiste bwabereye i Nyarutarama. Ariko gusa icyo ndiho mvuga nuko ibyo yadusoneye yanditse atari ukuri, kuko hari amakwe menshi atabera mu rusengero. Nakubwira nyinshi ariko nangiye kukubwira ubwa kabiri bwabereye i Nyarutarama mu busitani bw'urusengero rw'Abaporo. Kuri ryo rusengero rw'Abaporo sinibuka uko babita, nimba ari ntabwo nibuka izina ryaho, ariko rero nabutashye. Ubwo bukwe bwabaye muri jaride y'irindi torero y'urusengero rw'Abaporo. Bwashingiwe na Pastor niyo nagize Jean Baptiste, niwe wabushingiye. Wowe ni umukozi w'itorero ry'Abadiventiste, yewe ntabwo ndi umukozi waryo babimvugaho baba bamvugira ibitari byo. Bwayobowe na Pastor Ngaramba Tanazi, niwe wari uyoboye ubukwe. Uyu wari perezida wa Firida hangahe ejo bundi ya Muhanga. None se ubwo bukwe aho hari mu rusengero rw'Abadive. Nkasanga rero nyine ntabwo uko nguko niba kuko ibyo tubwiye ari byo kuko ntabwo dufite proof, ariko abadukurikiye bashobora kuba babyumva. Niba ko ibyo tubwiye ari byo, urwandiko banditse kwaba ari gusobanya ukuri. Ntabwo ari ugusobanya ukuri, ahubwo ni ukuyobya abaturage. Kuko hariya mu mujyi wa Kigali Abadiventiste bahora bakora ubukwe hanze y'urusengero. Ni ukuyobya abatabizi yenda bo babwira bakure kugira ngo byumvikane bityo. Ariko kuri bo barakuzi kuko nzi ko aya makwe uyu wanditse ndetse n'abamutumye kwandika basanzwe bayataha. Ariko icyo mubwira ni uko ubusanzwe iyo umuntu akora ibintu avangura abantu agerageza no kuvuga ibitari byo kugira ngo abantu kuko abazi yuko n'ubundi akora ibitari byiza. Ariko sinumva impamvu warobanura bushingira abantu kugira ngo bashyingirwe. Ni igikorwa cyiza nge mbona umuntu yakwifuriza undi. Niba umuntu yashyingiwe icyo umukurikiranyeho ni iki, ko ahubwo yakoze igikorwa cyiza. Numva rero mu by'ukuri yewe nkanjye ntakurikirana umuntu ngo mubihirize ubukwe ku nyungu ntazi. Mu by'ukuri ibibazo nk'ibyo ngibyo ntekereza ko umuntu yabibaza ababikora, ariko ku bwanjye nifuza yuko umuntu ufite ubukwe amererwa neza, akishimira umunsi w'ubukwe bwe, akagubwa neza. Numva aricyo namufasha. Haba hari n'ibindi mubaza nkazabimubaza mbere cyangwa nyuma, ariko umunsi w'ubukwe ni umunsi ukwiye kuba. Okay, ibi ni deba ndende cyane kuko turumva hari ibintu ugenda uvuga tukumva harimo ukuri. Ariko sipaze reka nkwibarize, mu by'ukuri Gabi waramushingiye na Joyce, Knowless wamushingira na Clement, hari n'abandi benshi nyeka washingiye. Nibyo. Ubu ngubu abushingira ubabaza iki? Nibe byangombwa ubabaza? Urakoze cyane kuko birumvikana ko utashingira abantu mu kavuyo, gushingira abantu mu kavuyo uwo muhuye ngo nije kunshingira ubabaza iki mu by'ukuri? Urakoze. Hari icyo mbabaza, ariko ndagira ngo mvuge cyane ku icyo ngicyo wari uvuze, ugira uti ndibwira ko atari bariya. Ahari bariya nuko aribo baba bazwi cyane. Ariko ubundi abasore n'inkumi benshi, abasiribateri, kuko ari nacyo ngira ngo nkubwire, bajya bampamagara bakansaba ko nabashyingira. Ndetse hari n'ubukwe mperuka gushyingira bw'abantu b'Abagatulika hariya ku kiliziya cy'Igikondo mu busitani bwaho. Ntabwo rero icyo mu byo mbabaza ntabwo mbabaza idini. Mu by'ukuri nigeze gusoma amagambo aranshimisha yuko buriya igihe cyose Yesu yamaze ku isi nta n'umuntu n'umwe yige bazabaza ngo uri uwo mu yihe dini. Ntabwo rero ushobora kubaza umuntu ngo kugira ngo ngushyingire ngo ese uri uwo mu yihe dini, ngo ese ngo wavuye mu yihe, ngo mu idini banyu bimeze bite, ese habaye ibiki ngo bakwangire. Sinanamubaza ko bamwangiye cyangwa bamwemereye, kuko ntekereza ko hari n'uwakwishimira gusa yuko ashyingirwa mu buryo runaka. Ibyo rero ntabwo mbijyamo. Urabaza rero utese ubaza iki? Ikintu mbaza ni kimwe, ni ikintu kimwe,
mbaza abo ngiye gushyingira, ndabaza ngo mbese mwarashyingiwe imbere y'amategeko? Imbere y'amategeko naho icyo mpabariza nuko ubundi nta icyo mba nirinda nuko kuba nafata umugore w'undi mugabo nkamushyingira undi mugabo, cyangwa umugabo w'undi mugore nkamushyingira undi mugore, kuko ibyo binyuranye na Bibiliya. Igihe rero umuntu ari umusiribateri, abasiribateri babiri bashaka gushyingirana, bakaba barabyiyemeje bo nk'abasiribateri, nta kindi kintu na kimwe mbabaza. Icya mbere nuko babyiyemeje, icya kabiri nuko ari abasiribateri nyine, kuko nicyo mbona Bibiliya ibaza umusore n'inkumi, umupfakazi se n'undi, umuntu udafite uwo babana, wibana mu buryo bwemewe, uwo nguwo nta kimubuza na kimwe gushyingirwa. Ndetse hari yenda naboneraho kubwira, hari ibyo mu madini babaza ngaya, igihe babaza ngo ese ngo baratwite ngo cyangwa ntibatwite, byenda gusa nicyo nakubwiraga. Kuvuga ngo abantu ngo baratwite cyangwa ntibatwite, ibyo ntabwo ari ikibazo cyanjye. Rimwe na rimwe hari baba bashaka kubabaza icyaha, mbese aho ntimwakoze icyaha. Ibyo rero mu by'ukuri ariko bafite ishingiro, kuko ntabwo wajya gushyingira abantu uzi ko basanzwe ari abagore n'abagabo. Aho nta shingiro rihari. Abanyamadini iyo babaje biriya, icyo nakubwiraga mbere, umugore n'ufite umugabo, igihe umugore afite undi mugabo utari uwo bagiye gusezerana, icyo cyaba ari ikibazo. Ariko niba asezerana n'umugabo we, ubundi icyo Bibiliya yita icyaha, ngira ngo ubushize narakivuze, ariko kugisubiramo ntacyo bitwaye. Buri icyo Bibiliya yita ubusambanyi ni ukuvanga abaparteneri, ukagirana imibonano n'abantu batandukanye. Ariko nta na rimwe umugabo cyangwa umusore n'inkumi umwe bafitanye gahunda yo kubana ushobora kuvuga ko basambanye. Ubundi gusambana ni ukuvanga, nibyo birivuga. Ngira ngo abantu bakwiye kwiga Bibiliya, nicyo birivuga, nicyo cyitwa ubusambanyi. Ni nabwo ubusambanyi batubwira muri Bibiliya, kuvanga inyigisho z'ukuri n'iz'ikinyoma. Yaba wabuvanga inyigisho, waba uvanga abaparteneri, ibyo byose ni ubusambanyi. Ariko igihe hari umusore umwe n'inkumi imwe biyemeje kubana, bafitanye amasezerano yo kubana, ubusambanyi ntibubasha kuhaboneka, ntabubasha kuhaboneka. Rero niyo mpamvu gihe ntababaza ngo ese ngo mwujuje iki, ibyangombwa mutuzanira ibihe. Oya, ndashaka kuvuga icyaha, yenda haruze kumba barangaruke ku icyo cyitwa icyaha. Ubundi Bibiliya ikindi ivuga nuko buriya umurezi wa bene data ushaka abantu mw'ibyaha ngo ajye no kubashinja, burya ni Satani. Nta mpamvu ituma ujya gushaka icyaha mu bantu bariho bakubwira ibyiza. Bo barakubwira kubana, barakubwira kubaka urugo, barakubwira kubyara abana, barakubwira kugira umuryango, wowe ukabashaka nk'icyaha, wowe uriho urabashakamo ibyaha. Ubu uriho ufata umwanya wa Satani, umwanya wa Satani wo kugira ngo ushinje abantu ibyaha. Igihe Yesu bamuzaniraga umugore bari bafashe asambana, nubwo bari bamufasha asambana, Yesu we ntabwo yamushatsemo icyaha cy'ubusambanyi, ahubwo yamushatsemo kumukiza, kumugira muzima. Ngira ngo rero amadini hari ubwo ayoba agashakamo abantu ibyaha nkaho yabashatsemo, ahubwo yuko yabagira, cyakora ntafite n'ubwo bushobozi, yaberekeza kuri Kristo ubagira bazima. Ntabwo rero ngiye nshakisha ibyaha mu bantu. Pastor, reka noneho tukubajije, utubwiye ko ibyangombwa wabatse ari uko abaka ibyangombwa bijyanye n'uko bashyingiwe n'amategeko y'igihugu cy'u Rwanda. Ese iyo barimo gusinya buriya kuri ya certificate, wandika ko inyandiko y'iyo certificate ivuga ngo iki, bashyingiwe, wandika ko kira cyemezo bahawe bagihawe nande, bimeze bite? Nkuko nakubwiye kuva mbere, ibyo tuba turimo ni celebration. Irya foto abasore n'inkumi barayikunda, utababoneye ifoto basinya ubabihirije ubukwe. Ni ukuvuga ngo ibyo bakeneye bijyanye no kugira ngo ubukwe bwabo buse neza turabikora, kuko tuba turi mu birori. Ni ibirori tuba turimo, tubakorera rero ibyiza bifuza. Niba bifuza, none handitsemo aya magambo yanditse kuri la certificate wabahaye, ngira ngo ahari yenda simba nayafashe mu mutwe, ariko na amasezerano. Ubundi ugiye gusoma uzasangamo amagambo avuga ngo amasezerano mwagiranye, gukomeza amasezerano mwagiranye, ko ntabwo umunsi ariho baba yagiranye, ahubwo baba baje mbashimira yuko bakomeje amasezerano bagiranye imbere y'Imana. Kuko buriya hari amasezerano baba baragiranye
noneho rero bakayakomeza uwo munsi baba bariho bakomeza ya masezerano bagiranye ntibayice mu by'ukuri yaba nari mfite n'igihembo mba nkwiye kubaha igihembo kuko mbonye abantu batisha amasezerano ahubwo bakomeje amasezerano ngira ngo rero ni mw'ubwo buryo ngenda mbyandika. Yes, turacyari kumwe na Pastor Rusine Josue, akaba ari umupasitoro uvuga ko yigenga, arigenga nuko ngo ariko nubwo yigenga avuga ko akurikiza igitabo cyanditswe ari cyo Bibiliya, avuga ko agenda kuri Bibiliya. Mwagiye mubyumva cyane, n'uyu munsi rero turimo turaganira aho itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi riherutse gutangaza ko yashingiye Umutare Gaby hamwe na Joyce, ariko bakavuga ko atabashingiye mu izina ry'itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi ahubwo ari ku giti cye. Ubwo rero Pastor, kenshi usanga abantu amadini avuka buri munsi ni menshi, ndetse hamwe namwe afite condition agenderaho no kugira ngo abayoboke bayo bakomeze babe abayoboke bazima, ndetse hari na bamwe binubira cyane iby'amadini. Ese ni icyo ubwira abantu bumva baremerewe kuri iki gihe n'amadini amwe namwe agenda avuka azana condition zidasanzwe, cyangwa se n'ayarasanzwe ariho ariko akaba afite condition zidasanzwe? N'icyo wabwira abantu badukurikiye bagenda bumva baremerewe cyane na condition amadini agenda atanga, rimwe na rimwe usanga naho zanditse muri Bibiliya? Urakoze, ngira ngo nta byinshi navuga ku madini, ahubwo icyo navuga ni icya rusange. Buri ubusanzwe nyine amadini yose avuka afite umugambi mwiza, ariko ntabwo ntekereza ko badafite n'umugambi wo kugira ngo biyagirire umumaro. Mu by'ukuri ntabwo amadini abaho gusa kugira ngo agirire umumaro abantu ababwira, ahubwo nayo ubwayo aba yifuza ko abo bantu baza bakayagirira umumaro. Ngira ngo rero aho bigonganira, Bibiliya igonganira n'amadini ndetse n'abayayobotse, nuko nanone hari ibyo amadini yifuza ku bantu, hari uko ashaka kubabonamo inyungu. Ngatekereza yuko rero ariho bizambira, ariko nyamara umuntu w'inama namuha. Ubundi muri iki gihe simbona ikibazo twagombye kugirana n'idini iryo ari ryo ryose. Kera byarashobokaga, ariko uyu munsi tuzi kwisomera. Simbona rero icyatuma umuntu atisomera ijambo ry'Imana. Ikindi cya kabiri, buriya iyo usoma ijambo ry'Imana haba hari n'umwuka w'Imana nawo uriho ugufasha. Abantu rero bakunda kuko bafite ubunebwe bwo kwiga ijambo ry'Imana, bifuza yuko jewe nka pastor cyangwa undi mu pastor cyangwa undi wiyitukorera Imana, dore ko ariko navuga ngo nabakozi b'Imana. Yifuza ko wamukorera umurimo w'Imana, wamubera umuhuza. Ni ikintu jewe ntakunda. Kuko ubundi dufite umuhuza uduhuza n'Imana, uwo ni Yesu Kristo. Ariko abantu bifuza yuko bahuzwa n'Imana n'amadini yabo. Iyo umuntu agize impamvu zituma yifuza guhindukirira Imana, kubera yuko amadini ahari nayo asakuza ndetse yivuga ashaka kwiyerekana ukuntu, umuntu ahita avuga ati nari nararushye, nari narabuze mu by'Imana, sinajyaga ngaragara, ubwo nshatse kugaragara reka nshaka idini. Ariko burya ntabwo aba akwiye gushaka idini, ahubwo aba akwiye gushaka Imana. Iyo Mana kandi iba hose, iba mu rugo iwe, iba mu buzima bwose, iba mu byo akora. Yagashatse rero Imana mbere yo gushaka idini, ahubwo yajya mu idini akaba ashaka gufatanya n'abandi bantu kugira ngo ibiri muri we bikure. Nkumva rero mu by'ukuri nabaha inama yuko ni nacyo kiba ari icyifuzo cyanjye buri gihe, nuko abantu basanga Imana. Kuko buriya mu minsi yashize hari igihe abantu batari bazi cyitwa ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza ni Kristo, ni Imana, ni urukundo, ni gusabana nayo. Amadini rero buriya menshi ntabwo azi cyitwa ubutumwa bwiza, naho ingorane ivukira. Ubutumwa bwiza, ubugira neza bwa Kristo uko yigaragaje, usanga rero abantu bajya kure yabyo, ahubwo bakajya mu mahame, bagashaka kugendera ku mahame, nkaho bagendeye ku mahame ya Bibiliya, nkaho bagendeye ku mahame y'ubutumwa bwiza, nkaho bagendeye ku mahame y'urukundo, ugasanga bariho barashaka amahame ya Pastor. Tugendeye ku bukwe washyingije ubundi bwa Gaby na Joyce, yego, ndetse itorero rigahita rikwamaganira kure kuko wabashingiye batavuga bati bavuga bati ntabwo bashyingire mu itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi. Ese ubona na nambara iri hagati yawe n'itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi? Kuko niba banditse ikintu nk'iki bakagishyira mu bitangazamakuru bakakwamagana,
ubona nta kintu kirimo cyateza ibibazo mu minsi ntabwo ntekereza ko gihari. Niba cyaba kinahari cyaba kirimo cyaba ari ikifitwe n'abadivantiste kuri jewe, ariko kuri je ntacyo mfite. Nta kibazo na kimwe mfite kijyanye n'itorero ry'abadivantiste. Narisezeyemo mbishaka, nabonaga ko ntabishoboye, inzira bariho baganamo ntashaka kuyiganamo. Nifuza kunyura mu yo nemera nkuko ijambo ry'Imana ribimbwira. Ko hari abavuga se kose wirukanwe cyangwa se ugasezererwa, ese ni wowe wasezeye cyane uba bagusezereye? Ntabwo namenye kuri bumbaza icyo kibazo ngo nzane inzandiko, kuko nanditse ku itariki ya 3 y'ukwezi kwa mbere mu 2011. Kare nigeze kumbara nabi ni imyaka ubu ngubu bibaye 6. Ntabwo rero 16 urwandiko runyirukana rwanditswe n'abadivantiste mu kwa 3. Yewe nasezeye mu kwa mbere, bo banyirukana mu kwa 3. Ariko mu kunyirukana si uko hari ikosa ninakoze ko sinari imari. Iyo bashaka kunyirukana baba baranyirukanye mbere bakimfite, ahubwo nabasezeyeho. Noneho kuko nyine bafite uko babyumvise nuko babishatse, bafata icyemezo kinyirukana mu kwa 3 bitewe nuko wari wasezeye n'impamvu zabo. Rero nabasezeye mu kwa mbere, mfite urwandiko, mfite na reception yarwo, ni ibintu ushobora kukwereka nkabikuzanira. Hanyuma rero bafata imyanzuro yindi nyuma yabo bijyanye nuko babyiyumvagaho. Ntacyo mbabaza, nta nicyo mburana nabo. Pastor, nk'ubu urakitwa pasiteri. Yego. Ese ni igihe cy'umuntu wahoze ari umupasitoro akurirwaho izina kwitwa pasiteri bigenda bite? Bijya bibaho cyangwa se umuntu aragumya akaba pasiteri kugeza igihe atabarutse? Nkuko nabikubwiye, ubundi iryo ni ijambo Bibiliya itazi. Ntabwo uzasoma muri Bibiliya ngo pasiteri. Ahubwo Bibiliya ivuga yenda umushumba. Umushumba we yabimuvuga. Ariko n'umushumba nawe uko tubyumva uyu munsi hari n'ubutware butangwa n'amadini. Bakavuga ati we Damascene tukugize umushumba. Ibyo rero n'ubutware butangwa n'amadini. Amadini abitanga yanabikwambura kuko ari yabitanga. Ariko noneho icyo Bibiliya ivuga, ubutumwa bwiza buvuga, buravuga ngo muri abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, abantu Imana yaronse. Abo ngabo rero ni abantu batabihabwa n'abantu. Si abantu, si idini ribibagira, ahubwo n'ubutumwa bwiza bumvise barabwemera, barabwakira, bahinduka abantu Imana yaronse, ishyanga ryera, abantu b'Imana. Ibyo rero nta wabikwambura kuko bitangwa n'Imana, nta muntu wabikwambura. Ariko wowe nka Pastor Rusine Josue wabihawe n'idini? Iryo zina niryo nahawe n'idini, kandi izina nirikujije. Ngira ngo uzi yuko buri uzasanga hari n'abantu bitwa abapastor batarigeze baba n'abapastor. Iryo ni izina, ariko gihe ntabwo ari ibyo ntindaho. Ahubwo icyo ntindaho nicyo mpabwa n'Imana, kandi kagiha buri wese, ntawe ikima, ntawe Imana yima. Ese Pastor, twenda kujya ku musozo, dushingiye kuri yibarwa ikwamaganira kure yandikiwe ikinyamakuru kimwe cyo mu Rwanda bavuga ko utashingiye bari abageni ubikuye ku basho hamwe n'itorero. Ese ni ube butumwa wagenera aba bayobozi bakwamaganiye kure? Ya abayobozi ntacyo mfite gihe cyo kubabwira, kuko sindi umuyobozi wabo. Burya umukozi abwirwa na shebuja, ni we umubwira. Ku bwanjye icyo mvuga kuri icyo ngicyo nuko ntigeze na rimwe, sinzanigera n'ubundi niyitirira itorero ry'abadivantiste ngo ndi umupasitoro waryo. Nta nyungu mbifiteho. Iyo nkenera gukomeza kuba mw'uwo murongo ntari kugumamo kuko nta wansezereye. Ni igihe wasezeye. Nasezeye rero nshaka kuba free cyangwa se libre, cyangwa se umuntu ukora ibyo ayobowemo n'umwuka w'Imana, atabikoreshwa nuko abiyobowemo n'idini runaka cyangwa se n'ubundi butegezi. Kandi mu by'Imana, mu bintu by'Imana numva hadakwiye kuba amagaha. Nkumva rero bafite uburenganzira bwo kwandika. Cyakora icyo gihe mvuga kuri icyo nuko ntigeze na rimwe niyitirira iryo torero, nta nubwo nzigera ngiyitirira, ahubwo jewe mbisobanura neza ko ndi pastor wigenga, nkagengwa n'ijambo ry'Imana nanone birumvikana. Independent pastor. Reka dusoze, ariko tutarasoza ibibazo bibari byinshi cyane kuri yisije, kuko usanga kenshi abantu bibaza ibibazo byinshi bitandukanye. Hari ubutumwa cyangwa se amakomantere njya mbona ku nkuru zikuvugaho, benshi usanga bavuga bati ahubwo umupasiteri natubwire ashinga idini cyangwa se ashinga itorero
tumukurikire cyangwa se tujye mu itorero arimo, kuko ni umupasiteri uri free kandi ugaragaza ibintu by'ukuri. Ese pastor, nta mpungenge ariko ushobora kuzashinga idini ryawe ugasanga noneho n'ibi ngibi abayobozi bakora baravuga bati reka tubyamaganire hakiri kare kugira ngo uriya mupasiteri adakurikirwa n'abantu umubare runaka? ntabwo nzi uko ejo bizaba bimeze, ariko nzi uko uyu munsi bimeze. Uyu munsi igitekerezo mfite ni uko ntabwo Yesu yigeze ararikira abantu gushinga amadini, ahubwo Yesu n'ijambo ry'Imana icyo ridusaba ni ugukwiza, ni ukuvuga inkuru nziza ya Kristo. Inkuru nziza ya Kristo, ubugira neza bwe, urukundo rwe, ibyo yadukoreye, dore ko ari nabyo tuba tugomba kuvuga. Ibyo twebwe yadukoreye tukabibwira abandi, tukabaha ubuhamya. Ntabwo rero nteganya gushinga idini, kuko simbona yuko ari umugambi w'Imana ko abantu bashinga amadini. Iyo ugiye kureba amadini uyu munsi uzasanga ahubwo ari ikintu gitanya abantu aho kugira ngo kibahuze. Uko iyo ugiye kuvuga inkuru nziza ya Kristo nkuko nakubwiraga, utangira kubwira umuntu uko Yesu agira neza, uko yagize neza, uko yagukunze, akakubaza ngo uwo muri hedini, ati wamubwira uti ndi umudivantiste, twe turabagatulika. Mu by'ukuri rero ntabwo giyewe nteganya gushinga idini, kuko mbona nyine nkuko nabikubwiraga ni urusika ku butumwa bwiza. Ntabwo idini ahubwo ririho rituma Kristo amenyekana, ahubwo amadini n'abayagize usanga harajemo ikintu cyo guhangana, ahubwo ukabona byenda kuba nk'amoko nkuko yagiye ateza ibibazo mu Banyarwanda. Ndetse uzi ko mu bihugu bimwe amadini amwe ageraho naho arwana, ugasanga amadini arahanganye. Ibyo rero mu by'ukuri hari idini twagombye kuba turimo itari n'idini. Iyo Yesu Kristo yasize ashinze ititwa abadivantisiti, ititwa abagatulika, ititwa abaporo batandukanye, ahubwo tukaba turiho duhamya ibyo Kristo yadukoreye. Hanyuma rero ukunze Kristo uwo nguwo nawe akamubwira umuturanyi we, tugahererekanya. Kuri buri musozi hakaba hari abakristo bahuriye muri Kristo. Uziko nk'ibyo twariho tuvuga bigeraho, niba umukobwa w'umudivantiste asabwe n'umuhungu w'umupanekote, cyangwa umugaturika cyangwa mu idini ry'abakristo, apana muri Islam, muri ba bakristo. Noneho idini rikavuga ngo ntibizera kimwe, kandi nyamara bose bizera Kristo. Ariko ntabwo bafite idini rimwe pastor. Nyine urumva idini rihindutse icyo bizera. Ubundi twagombye kwizera Kristo. None abantu basigaye bizera idini. Niyo mpamvu bavuga bati ntabwo bizera kimwe, kuko batizera idini. Ubundi ni nkaho badahuje idini. Ntibahuje idini, ubwo ntibizera kimwe. Kandi mu badivantiste bizera Kristo, no mu bapentekote bizera Kristo. Iyo bavuze ngo ntibizera kimwe, baba bavuze iki? baba bavangura. Icyo rero nicyo nakubwira cyo kuvangura. Ugasanga ahubwo byari intambara. Nko muri iki gihugu cyacu, amahirwe dufite nuko tuba dufite ubuyobozi bwa leta buri hagati, bugatandukanya ayo madini. Ari hagati mu idini ubwaryo bakwicana, ari no mu madini yandi baramaranye. Urabizi nk'inangaho igitwe byabaye, ugasanga Firidi ya Gitwe yimuwe mu rwego rw'ivangura. Abakristo ntibabishakaga, ariko noneho kuko ubuyobozi busa n'uburiho buhanganye n'abo bantu, kandi mu byagombye kuba ari ibyabo, ugasanga bigenze bityo. Urusengero ugasanga bararushenye. Buriya se nicyo iyi ya Firidi yimuriwe, cyangwa ndagenda kubwira ko mu byatumye mfata umwanzuro wo gusezera n'ibyo bintu bivangura nabonaga. Nibyo bintu bivangura nabonaga, ugasanga umukozi ntafashwe nk'undi, umusozi ntufashwe nk'undi. Reka iyo ni debate wenda tuzabigaho utaha. Reka ubu ngubu noneho ijambo rya nyuma wavuga dusoza ikiganiro cyacu. Ijambo rya nyuma nta rindi, ni uko mu by'ukuri twaremwe n'Imana. Iyi Mana kandi iradukunda, itwitaho. Numva rero twakomeza kuyoborwa n'Imana, tukagendana n'Imana, tugakunda Imana yadukunze ikatwitangira muri Kristo, tugashaka gusobanukirwa ibyo twifuzaho. Dufite amahirwe ko abantu bose bamaze kumenya gusoma, bakiga, bagasenga, bagashaka gusabana n'Imana kuruta uko bashaka gusabana n'amadini. Kuko mu by'ukuri ku iherezo usanga ari byo bifite umumaro. Ntabwo uzigera ubazwa ngo wabaye muri hedini, ngo wari uri muri he, ngo wari pasitoro, ngo wari iki. Ahubwo uzabazwa
uko wabanye n'Imana, uko wasabanye n'Imana, uko wagiranye mushyikirano n'Imana igukunda, yakwitangiye, yapfuye ku bwawe. Kandi ikindi navuga nuko nanone ngushimira yuko umpaye amahirwe kugira ngo mbashe kuvuga kuri kiriya kibazo cyari cyamvuzweho, ariko kandi yewe ntari ntabonye umwanya wo kuvugaho. Nkumva rero ari byiza, nkaba ngushimiye kandi nshimiye n'Imana iduhaye umwanya. Murakoze cyane rero abadukurikiye, mwumvise byinshi Pasiteri Rusine yavuze ku bijyanye n'ibaruwa cyangwa se ubutumwa itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi ryandikiye kimwe mu binyamakuru bya hano mu Rwanda rimwamaganira kure kubera ko yashyingiye Umutare Gaby, umuhanzi Umutare Gaby ndetse n'umufasha we Joyce, bakavuga ko yabashingiye ku giti cye, ariko Pasiteri we yavuze ko atari we wabashingiye ahubwo ari Imana yabashingiye. Mwumvise byinshi rero ku byo yagiye atangaza. Ikiganiro na hutaha nakagaruka. Ciao.